Beri. Aho. Niko sha, ngwino hano. Ntabwo urimo kunyumva, uravayo ukajya hehe? Uvuye gusura mama wa Mubirigi. Uvuye mu buryo bwo gusura nyoko, aho kugira ngo usure amabibi urimo gusura nyoko, umuntu w'umugabo nkawe. None se ko ntayo ngira nyine, nsura uwo mfite. Nta bebe ufite? Oya, ntayo. Ibyangombwa byawe biri he? Hano tuba turi ku burinzi, hano ubundi ntabwo wapfa guca umuntu wese ubonetse. Ibyangombwa byawe biri he? Wasanga izo kofi zawe zirimo n'amaburi. Aya, ntabwo njya ngenda amaburi. Wasanga muri n'ibisambo. Iki ni igiki? Iyi ngiyi ni pasiporo. Pasiporo. Ngiye icyo nshaka ni indangamuntu. Gusa aya mazina ari kuri pasiporo namwe no ku ndangamuntu. Indangamuntu dore ngiyi. Hano handitse ngo Tuyizeye Jadoni. Ushatse kuri igisambo, ariko nibyo, Jean Dodi. Gusa iki gikumwe nicyo cyawe? Icyo ngicyo ni icyanjye. Tera igikumwe Byose ndebe. biba biriho hamwe. Tera igikumwe ndebe ko gisa nk'iki ngiki. We wa muginga we, igikumwe bagiye ko nkubwiye gutera igikumwe, nkikubwiye kugitera ku mutwe wa fandi. None se si umwe ngo ni Igikumwe ugitera kuri afandi mu mutwe. Ese ko nta hantu wanyuritse ho gutera igikumwe? Uzi ko ufite agasuzuguro? Oya, nsuzugura pe. Afande muzima nkanjye, inspector, simbuka ugatera igikumwe ku gahanga kanjye. None mumbabarire rwose. Mbabarira. Ntabwo Uzi ko ubwo bizongera. nakuvanamo izo nkweto ukagenda nta nkweto wambaye. Mumbabarire pe. Hamwe ni mwebwe murara mu mutume imbwa z'abaturage zazimuka. Uretse wenda guhamagarira babandi banyobora baze bagutwaye kuri sitasiyo. Wanjye rero nakoze iki usibye kuba nari mvuye gusura umubyeyi nyine mu buryo bwose. Gusora umubyeyi, komanya gusura umubyeyi, kuki wasuye amabebi? Ajya afata iyi pasiporo yawe. Indangamuntu ndayibitse, uzaza kwifata kuri sitasiyo ya polisi. Kubera iki se fande nakoze? Imyaka yawe uvuze ufite 20 ntihwanye n'iri ku ndangamuntu. Out! Ndi mu kazi kanjye, ihute udatuma n'ibisambo binyuraho. Uyu mugingo utazi imyaka ye, ngo afite imyaka 20, kandi indangamuntu iragaragaza ko yavutse muri 99, ubwo yakagombye kugira 23. Azaza kuyifata kuri sitasiyo ya polisi ampaye agacumi. Gusa azi ko iri zuba nirirwa hano ku burinzi, icyaka iyo kinyishe sinywa. Hari agacumi kanditswe, yaba nari mbonye abandi nk'uyu nguyu. Wisho nyine niho ndi handi kuri ka kabari wambwiye neza. Ego, none siko nenzi ko magusanga njye, urumva nakifata nkinjiramo, hanyuma udahari nkigira nkijyanamo, hanyuma se ubwo namara kubifata nyine bakanyishyuza nabigenza gute? Nta mafaranga njye nagendanye. Oya, njye ntabwo nakwifata ngo ninjire mu kabari wampamagaye kandi udahari. Sawa, ubwo ntabwo nagumya guhagarara hano, kambe ndi kwitembera muri kano gakaritsiye, nta bintu wagera uhita umbwira. Sawa, nta kibazo. Sawa, uhita umbwira. Ega matayi we sha, ni ukuri kw'Imana. Sha, aya mapeti ndayamwihera, nimba iyi myenda niramuka imukwiriye, sha, ndemera nanjye nkivemo. Ariko ni njye nawe. Mbega amaguru we! Mva ko nigenje. Ahangaha sha n'umusivile yahagwa, ni ukuri kw'Imana. Ndemera aya mapeti nyamuhe. Mbega amatayi we! Sha, uyu nawe agomba kumpa ruswa y'igitsina. Ariko ni njye nawe. Umukobwa ngaha bakwita ngo iki? Nitwa Betty. Betty? Yeah. Urava ukajya he? Hari umuntu nari nje kureba hariya kwa kariya kabari nyine, nsanga ntabwo arahagera nyine, nari mbaye nitembera hano muri ino karitsiye nkumbe mutegereje. None se njye uretse nanjye tukajyana kuri ako kabari, ntukeneye kurya inkoko za fande, ukarya ku nkoko za Esipagita Simba? Urabona uko tuba dufite inyenyeri niko amafaranga yiyongera. Ntukeneye kurya ku mafaranga yanjye? Biba byaba birebetse nabi afande. Ese ubundi aka gakapu karimo iki? It's okay. Hamwe ni babandi ubwo se ugiye ukanamuhitana ugasanga arapfa, aka kapu kawe karimo iki? Harimo ikanzu yari nazanye nyine kuza Reka guhindura. turebe nkamwe ntawe uzi ikirimo. Nkamwe turabasaka, kuko hari igihe n'uwo musore nubwo umutegereje. Umunsi uri kumva naba nagendanyemo iki kintu. Aya twumve sha, igihe haba harimo n'igisasu. Harimo ikanzu yonyine. Ikanzu yonyine? Kujya guhindura. Uwo mu mabere nta kintu kirimo? Nta kindi kintu kirimo mu mabere. Reka turebe wimpisha. Nta kintu kirimo. Hindukira turebe. Sha, nta kintu kirimo bro. Ibyangombwa biri he? Ibyangombwa ntabwo nabigendanye, nabyibagiwe. Nta byangombwa ufite? Nabyibagiwe. Wabyibagiwe? Umuntu nkawe ukibagirwa ibyangombwa? Nyine na chéri wanjye yabaga ampamagara cyane, natinze sinabyibuka. Ese ubu koko kubibika. twebwe turi inzego za polisi, urabona ngiye ntabigendana se? Ibi si ibyangombwa? Nta byangombwa ufite? Ntabwo nigeze mbigendana. Ubwo urabona nagukorera iki? Nagukora iki? Kuki utagendana ibyangombwa? Iki gihugu umuntu agomba kugendana ibyangombwa. Nyine ni uko nabyibagiwe gusa. Ubuse twebwe ko tubigendana? Nanjye njya mbigendana nuko nibagiwe. Ngiye kuguca amande, n'ikindi gihe ntuzasubire. Nse fandi, ugiye kunca amande y'iki? Amande ngiye, ugiye kumpobera unansome. Nse ubu ngubu ngusomye chéri wanjye agahita aza agahita mbona ko Chéri, chéri, chéri se, chéri ari hehe? Ese ari kunjye? Oya, ni amande. Ubundi nari kuguca 5000. 5000 birahwana no kumpobera umena akabizo, kandi bigire vuba vuba. Fandi. Kandi sinsakuze, ibwirize. Wakwibwirije. Ntureba se? Mwana wa muto nigendera nta Ngaho kibazo. ugenda noneho. Murakaze afande, murakaze. Afande murakaze. Mbega ibuno we sha! Yaba igihe hacaga abakobwa nkawe, ni ukuri kw'Imana. Hari igihe haca ba bakobwa bananutse bato batoya. Kankomeze ngume ku burinzi bwanjye.